Yes, ndabasuhuje cyane bakunzi ba Rwanda TV. Reka nkomeze kubifuriza kumera neza aho muri hose. Bahaye ikaze kuri Rwanda TV nk'uko bisanzwe, njye nkaba ndi Muringoma Frank. Uyu munsi tugiye kuvuga ku nkomoko y'umuceri mu Rwanda. Uyu munsi umuceri ni igihingwa kimwe mu bihingwa navuga ngo bihingwa cyane mu Rwanda, kandi kikaba n'ikiribwa kiri mu bihingwa bya mbere biribwa cyane mu Rwanda, by'umwihariko mu mujyi wa Kigali. Umuceri mu Rwanda warakunzwe cyane kuva wahagera kugeza uyu munsi, kugeza aho abantu bagiye bawita amazina menshi, bamwe bawita agacanga, abandi bawita iki. So umuceri nyine ni igihingwa navuga ngo gikunzwe cyane by'umwihariko mu mujyi wa Kigali, ko ubushakashatsi bugaragaza ko umuceri uri mu biribwa nibura bitatu bikonsumingwa cyane mu Rwanda, ariko cyane cyane mu bice by'umujyi wa Kigali, ko uri kuwuteka urihuta, ndetse niyo navuga ngo no kuwuteka urihuta kandi nta nubwo ugoranye. Umuceri ufite ukuntu woroshye. Rero abantu benshi tujya tubona umuceri, byaba uwuhinze cyangwa se uwuri ku isahani, ariko tutazi ubundi mu Rwanda umuceri wahageze ryari. Buriya umuceri ntabwo ari igihingwa gakondo cy'u Rwanda. Ibihingwa gakondo by'u Rwanda ni amasaka, ni ingano, ni imboga rwatsi, ariko wenda ni mu bishaka tuzagenda tuvugana no ku bindi biribwa cyangwa se ibindi bihingwa. Umuceri rero ngiye kubabwira inkomoko yawo, waje gute, ryari. Ubundi umuceri wageze bwa mbere mu Rwanda n'ubundi umwaduko w'abazungu, umwaka w'1960, uzanwa na misiyoneri baturutse muri Aziya, mu bihugu nka South Korea, Taiwan ndetse n'Ubushinwa. Rero umuceri kuva icyo gihe watangiye guhingwa mu bimwe mu bishanga byariho icyo gihe, urugero ntabwo Rugeramigozi Wetland ndetse n'igishanga cya Cyabayaga. Ibyo nibyo bishanga bya mbere byatangiye guhingwamo umuceri mu Rwanda. Kuva icyo gihe bikomeza kugenda kugeza uyu munsi, nkeka ko nta ntara idahinzemo umuceri mu Rwanda. Rero umuceri warakunzwe cyane, leta itangira no gusupportinga abashoramari, kuko mu mwaka w'1967 uruganda rwa mbere rutunganya umuceri nibwo rwageze mu Rwanda. Uruganda rwa mbere rwari Riziziye de Bugarama, ndetse n'umwaka w'1960 na 78, sorry, haza uruganda rwa kabiri rwa Riziye de Rwamagana. So izi nganda rero zose zagize contribution nini mu gutera imbere k'umuceri mu Rwanda, byaba mu guhingwa cyangwa se mu kuwuconsuminga. Kumva niba mbere wenda twari dufite izo nganda, wasanga tu exportinga cyane, ugasanga twe tutawuconsuminga cyane, dutegereje ko nyine ubanza ukaba finished product. Ariko ubu ngubu, kuva icyo gihe kugeza uyu munsi, inganda zagiye ziba nyinshi, bituma n'abantu tubasha kurya umuceri bitatugoye. Rero ngaya amateka y'umuceri mu Rwanda. Benshi muzi ko ari igihingwa gakondo mu Rwanda, ariko burya ni igihingwa twazaniwe n'abamisiyoneri baturutse muri Korea y'Amajyepfo, Taiwan ndetse n'Ubushinwa. Mwakoze gukurikirana mu Rwanda TV, ngeni Ngoma Frank, mukomeze kubana n'amahoro y'Imana.